你会想起阿秋，你有推开的热浪，伊咪爸爸罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Ikaze kuri mwebwe mukomeje kubana natwe ku Kwizera Yesu TV twagarutse ndi Clement Bagemahe turagukunda turabakunda mwese uko tugenda tubana namwe murabitwereka rwose kandi natwe tumaze kubona ko muri nkora mutima zacu commentaire zanyu ko mutwereka ko turi kumwe biratumotiva bituma tuva mu bwiza tujya mu bundi yewe tukabona n'uburyo bwo kugira ngo turusheho kunoza uyu murimo udukora wo kubagezaho ibyiza byinshi kandi bitandukanye Kwizera Yesu TV ni yawe ni yacu mbibutse ko iki gitangazamakuru Kwizera Yesu TV gifite icyicaro muri Leta Zunze za Amerika niho icyicaro cyawe gikuru kiri kikaba gikorera hose rero ntabwo twabara kubibutsa no kubibabwira hagataho rero zangaha haravugenda havuga ibintu byinshi cyane cyane mu gisata cy'iyobokamana ibintu bishingiye ku byitwa kuba umunyedini no kuba umunyetorero cyangwa se kuba umukirisitu no kuba umunye dini urasanga aha abantu bibaza ese abantu koko ko bakora ibi ngibi baba mu matorero cyangwa amadini ya gikristo kuki babikora ese ubu afata hari bazwa mbo kubijyanye nibyi hari byibazwa ku bukristo n'ubunyedini umukristo n'ubunyedini twabatumiriye umugabo w'intarumikwa ari hano agiye kubibwira ni inzobere muri byo arabizi n'umukozi w'Imana maze migihe kandi rwose tuzi neza ko muraza kunguka byinshi twamutumiye rero agiye kubwira icyo bitubwiraho kugira ngo nawe ahuri urebe se uri mu gice cy'ubunyedini uri mu gice cy'ubukristo bimeze gute papa turakwakiriye mu Kwizera Yesu TV tuguha ikaze cyane urakoze cyane Clement Bagemahe tunejejwe n'ikaze muduhaye amazina yanjye nitwa Rever Pasteur Bugiro John nkaba n'umukozi w'Imana nejejwe n'iki kiganiro tugiye kungurana ibitekerezo mbanze nshimire kandi abagize ibitekerezo byo gukora iki kiganiro ndetse mpinihumure abanyarwanda bose muri rusange cyane cyane muri bihe turimo kwibuka abacu twibuka abazi jenoside yakorewe abatutsi ndetse tunahumuriza n'imitima tubereka ko hari ibyiringiro ejo hazaza urakoze cyane kuri iki kiganiro twaraganiraho inshamake ubunyedini mu Kristo urumva ko n'ibintu bibiri bituranye ariko bitandukanye tuguhaye ikaze turamushimiye ku Kwizera Yesu TV ku Kwizera Yesu TV twaguhaye ikaze rero ikaze kandi urisanga urakoze cyane mbere ko dutangira gukomeza hari umushumba twabanza tutarageza imana abantu badukurikiye tugatangira n'isengesho n'uducaranye n'abashumba ntago tubura kubitangiza mu bwo buryo urakoze cyane mwatangira n'isengesho hanyuma tugaruka kwa kunsanganya amatsiko yacu y'uyu munsi reka dusenge kandi dusabe kugira ngo umwuka biratuyobore mu kiganiro mana data wa twese mu izina rya Yesu Kristo turagushimye nk'umwami n'umukiza tugushimiye neza batugiriye n'urumuri waduhaye kugira ngo tumenye aho tujya kandi tugire icyerekezo kizima tugushimiye urukundo wadukunze nabwo rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ubwo bugingo nibwo buzima turagukeneye muri uyu mwanya turakuraritse ngwinubane natwe iki kiganiro ukiyobore kandi mwuka biratuzaho cyane cyore kibi cyawe mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen urakoze cyane pastor mushumba buhigiro John hansaha mu gisata cy'ubukamana cyane cyane abantu bagana amadini amatorero yose bavuga kirisitu hari byibazwa nk'ibyo twavuze kuri wowe ikuri ibi byibazwa kuba umukirisitu no kuba umunyedini bihurira he bitandukanira he urakoze cyane kumunyedini tubanze kumunyedini idini ni uburyo ni amahitamo abantu bahitamo ku isi yose y'uburyo bwo guhura kandi bakagira icyerekezo bafite gahunda bihaye abo rero iyo bamaze guhura uyu munsi tubyita nk'umuryango udaharanira inyungu mu Rwanda ayo mahitamo rero iyo bamaze guhura bashobora kwita idini ryabo izina yo turangaha hariho n'amadini ya gakondo bose bitwa abanyamadini noneho iryo dini rero
ni ukuvuga ngo reka tuvuge ku idini ari umuryango kandi umuryango urese afite aho abarizwa iyo dini rero ni naryo ribamo umugeni wa Kristo ariko ntabwo ari itoro rya Kristo oya idini itoro rya Kristo riratandukanye idini n'itoro rya Kristo riratandukanye ahubwo itorero cyangwa se umuntu w'Imana muzima ari muri iryo dini nkuko umwenegihugu cyangwa se imfura uyu munsi twavuga biragoye kugira ngo umenye ko umuntu ari imfura agenda oya ahubwo ushobora kumubona h'ubupfura n'umunyedini rero ni uburyo abantu bahitamo mu cyerekezo cyabo bagahitamo ndetse n'ubuzamba ngo bamwe ni ku munsi w'isabato abandi ni umunsi w'icyumweru abandi ni abayisilamu ariko tuvuge ko idini ni igisata ku isi gihari ndetse no mu Rwanda hano iwacu nyuma rero bakaba bafite n'imigenzo yabo ibaranga bahuriraho abanyedini nyuma rero iyo migenzo yabo akaba ariyo ibaranga bati wabangaba imigenzo yabo tukavuga ngo naba naba bakitwa gutyo abo rero n'abanyedini Yesu aza yasanze abanyedini bahari mu gice cy'abafarisayo ndetse n'abasadukayo n'abandi aho rero nibo yaje gusanga ndetse no kubamurikira kandi bari bazi ko bari mu rumuri nyamara kandi bari mu mwijima uyu munsi rero Clement ushobora kuba umunyedini ariko udakorera Imana ndetse utari n'umukozi w'Imana iyo utari n'umwana w'Imana urakoze cyane nshuti bakunze mudukurikiye mwamwumvise mushumba Buhigiro John ati ushobora abo Yesu yaje abanyedini bariho wari ushobora kuba mu idini ariko utari umukozi w'Imana utari n'umwana w'Imana udakorera Imana twahagize iki kiganiro urambwe mwibyibazeho aho muherereye uri umunyedini uri umukirisitu hanyuma rero niba ari umuryango nyirizina abantu bahuriyemo ariko muri wo hakaba havamo wa mukirisitu ibyo ni ibiki mukirisitu ava mu idini gute akomoka mu idini gute kuko hari aho tuzasanga ngo amatorero n'amadini ya gikirisitu bishatse kuvuga ko hari amatorero n'amadini atari gikirisitu mbajibazo byinshi aho urakoze cyane reka tubanze dusoze idini mbese umuntu kugira ngo abe umunyedini abanza gukora iki cya mbere ni amahitamo ashaka kwiyandikisha mu gitabo cy'iryo dini akagira nomero 3340 noneho yamara kwiyandikisha akanabatizwa tuzi ko kugira ngo umuntu abe umunyedini ari uko abatizwa kabiri hari n'abakomeza noneho hari n'abavuga ko yewe babatijwe umwuka wera ibyo byose rero umuntu mu by'ukuri abataraba umunyetorero ushitse kuko niyo mpamvu wumva uyu munsi hari impaka kubera iki 95% mu Rwanda bari abakristo kandi hagakorwa jenoside ikozwe n'ababatijwe urakoze cyane ukoze kuri iki kintu nzi ko ndakikubaza abanyedini umaze kubivuga uko bigenda ubwo kubyibazwa ku bunyedini n'ubukirisitu none se kuba umuntu arangwa n'ubunyedini no kuba yarangwa n'ubukirisitu ikiza ni ikihe kuri societe reka turebe Yesu abamwishe n'abanyamadini Yesu abamugamba n'abanyamadini uyu munsi kuba ujya gusenga uyu munsi kuba ujya mu misa uyu munsi kuba wiyiriza uyu munsi kuba ndetse ufite izina ryiza ry'idini ryawe ariko ntukore iby'ijambo ry'Imana rigutegeka ntabwo uragera ku rufatiro uri umunyedini ndetse tunibukiranye ko idini rizahamagarwa kuko abizera Kristo tuzi ko azahamagara kandi ndetse ijambo ry'Imana ngo azavuza ikivugirizo marayika uzatumwa ngo kandi abamwizeye abamwemeye icyo gihe bazumva ijwi rye abanyedini ntibazaryumva ntibande bazaryumva abazumva iryo ijwi ndaza kugusobanurira bari bo ni ukuvuga ngo bimaze kuba umunyedini ntibihagije kwitwa umwana w'Imana kuko Yesu aza abamugambaniye abamucumise abamugiye kumurega abanyedini barangwa n'ibirego abanyedini barangwa n'abamukubise abanyedini barangwa n'ubugambanyi umunsi turabafite abanyedini barangwa ni ukuvuga ngo nibamane kuba Satani abo rero nibo ahubwo muri cya gisate cy'idini niho hari abatoteza n'abagambanira abana b'Imana reka tugere noneho rero nicyo umuntu yakora ngo umwana w'Imana
ko dusanze ko idini ntacyo rimaze ko dusanze idini mu byukuri ari urugo rugari ariko mu byukuri udafite icyo rufite reka rero noho tureye kugira ngo umuntu abe umwana w'Imana nyawe abe umunyetorero ngewe nasaba ko tutabanyedini twaba abanyetorero ndifuza ko nawe umunyetorero kubera iki kuba abanyetorero rero ku munyetorero sha gusobanura itorero ni iki none ubuze idini vuga itorero itorero ni Kristo yavuze neza yaravuze ngo ubwe hamagaraga Petero amwishingano aramubwira ngo uri Petero kandi kuri Petero kuri wowe niho nzubaka itorero kandi ryo torero na marembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora yavugaga ibyiringiro no kwizera ashaka kwerekana ko itorero rizubakwa rikubakwa n'inyubako nzima dushingiye ku byanditswe byera ibyakozwe n'intumwa itorero ritangira mu byukuri Kristo atangiza itorero itorero yari hanshingano cyambere rekomandasiyo dufite no kwamamaza ubutumwa bwiza mu mahanga yose mu idini baze mu itorero baze ku itorero nyiritorero ni Kristo nyiritorero kuko itorero rifite itegeko nshinga itegeko nshinga itorero rifite amabwiriza itorero rifite amategeko itorero rifite icyerekezo ni ukuvuga ngo abanyetorero uyu munsi bagira ibaranga kuko itorero kugira ngo umenye umuntu w'umunyetorero ntabwo biranga gusa kuba yarabatijwe oya umunyetorero arangwa n'ibiki umunyetorero reka turebe uburyo umunyetorero agomba abo duhindura n'abava mu madini n'ababatijwe bafite amazina meza ariko dukeneye ko baba abanyetorero mu ijambo ry'Imana mu ijambo ry'Imana mu Baheburayo bice bitandatu duhereye ku murongo wa mbere aba ngo nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo muri make umuntu wamaze kubatizwa ava ko yizeye Kristo ntagomba kuhora mu bya kuba mu bya mbere agombya kera agomba guhinduka ngo mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ho gato ngo tugeraho dutunganyirizwa urumva umukristo aratunganywa kuko umukristo agomba gutunganywa kugira ngo be imbuto nzima aba ikintu kizima harahanyura hari byanyuramo rwose kugira ngo aho dutunganyirizwa rwose kwe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri arigo kwihana iminimo ipfuye no kwizera Imana ni ukuvuga ngo bari abanyedini bakomeza ya migenzo n'iminimo ipfuye ariko iyo tumaze kwizera Kristo ni ijambo rikugeramo rikakumurikira rikubwira ngo vahure rikubwira ngo reka kuba wawundi reka kuba wawundi wiba reka kuba wawundi w'umusambanyi reka kuba wawundi w'umurozi reka kuba wawundi ugambanira abantu reka kuba wawundi uzwi nabi muri karitsiye n'abantu bagomba bahindutse n'abantu babya ubwa kabiri kubyarwa ubwa kabiri Yesu yabwiye Nikodemo Nikodemo ngo ndongera kubyarwa kandi nkuze ndi umuntu w'umugabo Yesu aramubwira ngo biragukwiriye witanga tumubwiye ngo ubyarwa ubwa kabiri kuko biragukwiriye ikibyarwa umubiri n'umubiri kijyarwa n'umwuka n'umwuka bisobanura ngo uko kubyarwa ntabwo ari gusubira mu nda ni uburyo bundi utahishurirwa n'uburyo bw'ubwenge ni uburyo bundi butarebwa n'amaso y'umubiri iyo tumaze kwizera Kristo hari bituranga hari uko dusa hari uko tumera hari uko tugenda yewe ndetse hari uko abantu batubona izuba rivuye urabimenya iyo umucyo ugiye urabimenya iyo umuntu yahindutse aramenyekana naho atuye barabimenya kandi kindi abo ngabo bafite ibyiringiro bafite ibyerekezo kuko bamaze kumenya ko bizeye Kristo ndetse bakabazi ko hariho ibyiringiro by'ejo hazaza nyuma y'ubuzima y'ibi biturimo no kukubabara hari ubundi buzima tuzajyamo kuko bigaragara ko turi mu rugendo abo bitwa abagenzi turabagenzi bajya mu ijuru ntabwo bajya muri migabane y'isi ntabwo bajya mu migabane y'isi kuko imigabane y'isi ifite imibare n'uburyo ibarika ifite n'uburyo yigwa kujya mu ijoro ni uburyo bwo kwizera kandi kwizera ni wowe kwizera ni njyewe iyo maze kwizera rero kugeza uyu munsi umuntu udafite utaramurikiwe utaramenye uko kuri ntabwo wabasha kumusobanurira ibyo bintu ngo abimenye Yesu abwira Nikodemo ngo biragukwiriye
kubyarwa bwa kabiri rero bisobanura ngo bareba nyetorero barabyarwa bundi bushya kuko bavukanye amagaragamba na kamere za kera ziwabo mu gisekuru iwabo baribaga iwabo raraguzaga iwabo barabicanye iwabo n'abantu babantu babagome bazwi cyane bagira amazina mabi ariko bimaze kubyarwa bwa kabiri uhinzwe izina ubaye cyari mu gishya akoze cyane pasteur mushumba agize neza cyane murabyumva ko ubunyedini n'ubunyetorero n'ubukirisitu abanza bibutandukane koko ngo biranga ubunyedini none se reka nkubaze turi no kugora ikiganiro turi no mu bihe byo kubuka abazize genocide yakorewe abatutsi 94 turi no muri bibihe siko bimeze none se ko ubusanga haragiye habaho aba ibikorwa bigakorwa n'aba bantu bari bayobotse ama insengero baba mu nsengero runaka mu madini n'amatoro runaka asanga barabikoze ubugiye kuvuga ko abantu bakoze ibikorwa bakica bagenzi babo bakica umuntu akazira uko yavutse nk'aba bantu tujye ugaruka babarizwa mu cyiciro cy'ubukirisitu cyangwa se cy'ubunyedini hehe bari urakoze cyane mu by'ukuri umuntu yambaye umwenda ariko akaba afite imbere ibise binuka akambara umwenda mwiza w'igisinema agashyira na karavate ntabwo wabimenya wabimenya ruko haje akayaga ukajya wumva impumuro mbi tubyo byose nicaranye n'umuntu ariko sinzi uko bimeze ni ukuvuga ngo rero kugeza uyu munsi abo bantu bari mu madini bicayemo ariko kamere bazanye nazo rero barabatijwe gusa bakora uzabona bakora iminsi mikuru bako yewe ntibanibagirwa amatariki iyo minsi mikuru bagerageza uburyo bwose bwo kwiyita abana b'Imana ariko ntabwo aribo muri make ntabwo ubutumwa bwiza bigize babwakira kandi tunaretse nico gihe nubu bariho nubu bariho nubu bariho bagambanira abandi bica igihugu bagambanira igihugu erega umuntu ubundi mu byukuri kugira ngo umuntu abe umwana w'Imana hari inzira agomba kunyuramo uyu munsi sosiyete nyarwanda urabona turi mu gihe uyu turi kwibuka turi kunenga abakoze ibibi ese uyu munsi mu by'ukuri twe kureba ibyasenyutse ahubwo turi nibyo turi kubaka ese turi kubyubaka gute turi kubyubakira he turi kubakisha nyubako ki ejo hazaza hameze hate uyu munsi rero mu by'ukuri byarabaye bari abantu dukwiye no kubiga ahubwo dukwiye kureba tukanenga ibyabaye kandi kindi nta nubwo byabaye gusa kubizera nabazanye iryo vanjiri dufite abapasteri bicanye dufite abapadiri bicanye dufite abamezirima bicanye dufite abandi bantu bari bahagarariye amadini bicanye ibyo rero kugeza uyu munsi nicyo gituma ijambo ry'Imana uyu munsi n'ubundi ridahagaze kandi cyatumye bihagarara n'icyatumye bikurwaho icyatumye u Rwanda rutaba umwijima ni ukuhasiga agasigisi gikuru muri urakoze cyane hanyuma turigenda dusatira n'umusozo umushumba umukirisitu wavuze ko ashobora kuva mu idini none umukirisitu ashobora kuva mu idini akongera akava no mu itorero ni hehe icyiciro cya ari neza ku buryo tumenya ko abantu b'amadini n'aba mu matorero bafite ukuntu byanze bikuza ahubwo ni ibice bibiri urumva ko harimo ibice bibiri ni gute bimeze ikiriho ntabwo umunyetorero ava mu itorero ngo abe umunyedini oya ahubwo umunyedini ava mu idini ni igice kimwe agezemo erega ava mu idini akajya mu itorero reka turebe ijambo ry'Imana ibyo kurya ni ijambo ry'Imana ni umutsima ijambo ry'Imana ni amazi ijambo ry'Imana ni imbaraga y'umukristo amaze kwakira ubutumwa bwiza amaze kubatizwa se reka turebe amaze kwemera Yesu nk'umukiza we ntibabirangiriye aho akeneye indyo akeneye gukura akeneye kugaragaza ko ari kugimbuka akeneye kugaragaza ko amaze kuba umugabo nyamugabo ni ukuvuga ngo rero kugeza uyu munsi nicyo gituma Yesu yavuze ngo ntimukirengagize guterana kwera kandi no guhugurana no kwibukiranya uyu munsi turabwira abantu ngo wikubwira ko aho wageze ntabwo uragira satana atarasa imyambi kandi iyo tumaze kugera mu itorero tuba tuvuye mu kindi gice mu yindi si y'umwijima ifite n'imbaraga turwana n'izindi mbaraga turwana n'abadayimoni
uyu munsi nicyo gituma haba hari imbaraga dukurira mu byaha haba hari imbaraga zitujyana ariko icyo turusha abandi nuko hari ijwi nuko hari ibyiringiro uyu mwana akoze amakosa akamenya ko hari umubyeyi nta muhunga ngo abikirara aramusanga aramwegera yamara kumwegera noneho yarangiza uwo munsi amaze kwegera umubyeyi aricuza kavuga amakosa ye umubyeyi akamubabarira imana data yesu umwami n'umukiza ateza amaboko ateza ibiganza ngo nabo bose bagiye nabo bose bazimiye ngo bagaruke binjire mu nzu kandi binjire mu rwuri kuko nizo ntama zazimiye kristo arazikeneye rero ikiriho bene data bakundwa nuko kuba umunyedini ntacyo bimaze kuba umunyetero nabwo ntabwo uragera aho satani atarasa imyambi ukeneye kurya ukeneye kunywa ukeneye amazi amara inyota kuko urugendo ni rurerure dukeneye rero kurya ibyo kurya byera ijambo ry'imana umukristo rero amaze kugera mu nzu y'imana amaze kwegera kristo umwami n'umukiza amaze kumwizera agomba kumenya ko ingingo zitarakomera agomba kumenya ko amagufa atarakomera hari ibyo kurya bikomeza amagufa hari ibyo niyo mpamvu uyu munsi ku isi yose hari abashinga umuryo bwa online ivuga butumwa tunashimira abagize igitekerezo kugira ngo inkuru nziza y'ubwami bw'imana igere ku bantu bose hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga n'uyu munsi rero turabwira abanyantege nke bazahaye bari mu nzu baryamye ko ibyo kurya bihari nimwakire ijambo ry'Imana ibyo kurya ni umutsima utera imbaraga amazi amara inyota Yesu niwe soko idudubiza Yesu niwe soko imara inyota kuko yabwiye neza wa Musamariya kazi igihe yamubwiraga ati mpa ku mazi avuga turansaba amazi ute ahubwo ati mpa ku mazi iyo wari uzi gusabye amazi umuhaye amazi nawe ukaba usaba ku mazi y'isoko y'ubugingo kuko unywa aya mazi azongera agira inyota ariko unywa amazi mwa ntazagira inyota ukundi reka dushyire inyota y'ibyaha ahubwo uyu munsi twakire Yesu nk'umwami n'umukiza murakoze cyane murakoze cyane mushumba hagati aho tugiye bivuzeho utanga n'inama ariko reka tugaruke kuri abantu ubona bakomerekera mu bukirisitu abakirisitu bakomeretsanye ugasanga urumva igisata cy'ubukirisitu ati umukirisitu ni uwa kirisitu kandi Kristo niwe nyiritorero ziko bivuze hanyuma ugasanga harakorerwamo ibintu by'ibyaha gusa none se ubwo cyo gihe n'abantu bari mu itoro ariko bafite na za kamere z'abanyamadini hazabonesha no ushyira igisitazi imbere mwene se hazabonesha no umuntu wanga kugenda akabuza n'abandi kugenda hazabonesha no umuntu wahagaze kugira ngo aburukuta abuze abagenda kugenda uyu munsi dufite imirambo uyu munsi dufite indembe uyu munsi dufite abapfuye kandi bishwe n'abandi mu buryo bw'ubugingo dufite abantu mu buryo bw'ubugingo mu buryo bw'intekerezo mu buryo bwa morale burya yivuze ijambo kuri mugenzi wawe ribiri musenya aho kugira ngo umwubake ubufashe inkoto umwishe mu buryo bw'umwuka hari abantu bagira amagambo akomeretsa hari abapasiri bakomeretsa abagenzi babo hari abagenzi uyu munsi bafite ibyuma bari mu nzira bakozi ba satani bakomeretsa abandi uyu munsi kwa dufite abantu bazinutswe kujya guterana kwera dufite abantu bazinutswe insengero dufite abantu bazinutswe ijambo ry'Imana kubera abantu babi kubera abafarisayo kubera abasadukayi kubera abantu bafite imihango y'idini gusa bafite ibirango ariko batamenye imana uri kuvuga abafarisayo n'abasadukayi n'uvuga abafilisitiya burya abafilisitiya ni igice kindi twita ko batigize bamenye imana ariko abafarisayo n'abasadukayi bo bari mu nzu y'imana ndani bafite ibirango bafite amakanzu bafite imidari bafite imisaraba ndetse bafite amazina meza y'amadini yabo bashobora no kujya mu mwuka wera biragoye bashobora ahubwo kwishyira mu mwuka kwishyiramo no guhanura bigira abahanuzi ariko si abahanuzi hanyuma mushumba turashoje ni ukuri none iki gisata cy'ubukirisitu niba kirimo ako kajagari nako kavuyo kose urumva n'ubundi dini ritarimukiye ibikorwa by'amadini nk'uko wabivuze bitarimukiye n'ubundi muri byahandi hitwa ngo ni itorero rya kristo babandi babatijwe ubwa kabiri bakagira gute krema kiriho ntabwo bibaye uyu munsi kuko iyo tuvuga nk'ubu uyu munsi avuga ngo antikristo antikristo yabayeho kristo akiri hano hanyuma kandi yesu yagiye ahura nabyo bageze ubwo bamusanga bigishwa n'umwe ati mwigisha uzwahuye n'ishyano uziko uriya murima twaba ibyo nk'amasaka none twagiye kureba dusanga urukungu rurimo kandi rufite umubyibuho rufite ifumbire none dukore iki kugira ngo ariya masaka yacu agaragaze umwero ye gusa n'urukungu Yesu aravuga ati oya nimureke urukungu ukore n'amasaka kuko muranduye kimwe byarandukana n'ibindi ariko wabibye umurima nyir'umurima ntabwo arinjije umunsi umwe wo gusarura nyir'umurima azafata urukungu aruhambira imiba hanyuma amasaka ayahura ashyire mu kigega agira umusaruro urukungu icyo ruzakorerwa ruzatwikishwa umuriro
ndabwira benabo ndabwira bo ngabo ndabwira bo bose ko nubwo uyu munsi bariho ariko inkotera bategereje kandi bategereje bihano none hizerwe ndirero ubukristo n'ubunyedini muri kibice byombi harizerwa abahe urakoze cyane umuhinzi nkuko azi gutandukanya akamenya amasaka akamenya ibigori akamenya uburo akamenya ibindi byose uyu munsi ntabwo ushobora gushakira giti kibingo gishakira imbuto nziza birakwiriye ko tumenya abagaragara nk'abakozi b'Imana ndetse n'abana b'Imana tuzabamenyera ku mbuto zabo uyu munsi giti kintu kibasha kwera imbuto nziza none ibi bintu biragaragarira ku ntama babayoboke bamatoro n'amadini ya Gikristo cyangwa nibo bibonekaho gusa byibuze abashumba bo hari bibaho hari imbuto bigirira se baba bafite zaba zihamya ko bo byibuze mu itoro barimo yenda bakabana kwigisha ibyo bakora ahubwo turebe ese ubundi umuntu yitwa umushumba arageze ingahe ese ubundi umuntu aba umushumba w'itorero kubera ko afite abakristo bangana iki ariko umushumba w'itorero iwawe rega n'umushumba w'itorero iwanjye ahubwo uyu munsi turi kuganira itorero ry'iwawe itorero rya kristo bewe n'umushumba itorero ryawe bewe n'umushumba mu rugo rwawe bewe n'umushumba abana bawe kuko uyu munsi ibyo twiyita bariya bose bafite amadini magari ni ikibuga cyo gusaruriramo ariko ntabwo ari uburyo bwiza bwo kwamamaza ingoma ya kristo none se krema kankubaze yaba ari kwamamaza ingoma ya kristo uzajya mu materaniro iwanyu uzareba nuramuka wumvise bigishije bakajya guturisha ukabona bavuze ituro ry'abakene bazarivuga nyuma uzima barivuga nyuma ni ukugira ngo bakamamarindira amaturo y'abakene aza nyuma n'amarindira shote bakunze abataze amarindira yo ariyo ni cyagiye ukaminka wamara kuyihumuza yayo ikongera ikajya nayo kugira ngo irebe ukuntu urayicura noneho yamara kuva nkireteje ku nshuro ya kabiri ukajya noneho yandi cyo cya kabiri niyo bakama amarindira ariko Yesu yaravuze ngo ideni nyakuri nifashe imfubyi n'abapfakazi uyu munsi rero kugeza uyu mwanya n'abanyedini ubwabo barimo barabizi neza ntagomba komerekeje ariko uyu munsi misiyo dufite ubu nk'uyu munsi birakwiriye dufite abantu batwegereye bafite ibikomere bababaye bishike bifubye tubona ndetse ukuntu binanyuranye mbona imirimo y'itorero munsi ikorwa na leta ikorwa na leta kurusha ko yakorwa n'amadini n'amatorero rero kigaragara uyu munsi icyo dukwiriye kugira ngo tumenye ejo tutaza mu mugani nk'abarya bandi itandukaniro twagira nuko tugomba kumenya ko turi umubiri wa Kristo nuko tugomba kumenya ko turi itoro rya Kristo kandi dufite intego tugira itandukaniro ndashishikariza abantu kutita ku madini cyane bite ku itorero kandi itorero umenye ko ari wowe itorero ni umubiri wa Kristo itorero ni njyewe aho ugeze hose uba urumuri uba umucyo kuko uyu munsi nyiri itorero arahari kandi azaza ibikorwa by'ubukristo birigaragaza ibikorwa by'ubunyamadini birigaragaza urakoze cyane ibikorwa by'abanyamadini ni imiryango idaharira inyungu bisa n'ibindi bisa n'ibya seri bisa n'ibya seiseri bisa n'ibyo bindi by'umuryango w'abibumbye donko ni imiryango idaharanira inyungu ibyo barasangiye ndetse biranogwe kugira ngo bitandukanye ariko abanyitorero biratandukanye cyane ntabwo bisa burya amata n'amazi ntibisa rero baza bamenyera ku mbuto zabo birakwiriye ko twari imbuto urakoze reka tumushimire Reverend Pasteur Buhigiro John atubwiye ibintu bikomeye urabona ni umugabo rwose bimaze imigihe kandi ni umushumba murabona ariko uranabereye wambaye neza papa kuri ku Imana uraberewe kandi burya yugiye kwamamaza inkuru nziza rega turi ambasaderi niba uyu munsi mpagarariye Kristo mu by'ukuri umeze nk'umudiplomate watumwe kamune igihugu ajya mu kindi gihugu kuntu meramuze kuvugira imana rero ngomba kuza nanjye nambaye naberewe kuburyo nabakubona abona ko uri umukozi w'imana urakoze cyane none abantu bazabona ubukristo naba haraba none subwo abakristo bariho abakristo bariko nasanze ko nabo byagiye biba kandi ba ari abakristo bari mu matorero bavugana na matorero ya Kristo barabatijwe bwa kabiri babye bwa kabiri n'ibintu nk'ibyo kuri ubu hari umuntu w'umukristo uriho ubundi rero mu by'ukuri abakristo bariho babe bake ariko bariho uyu munsi uzarebe urabona inzuki uko zimeze burya ubuki buva mu bishashara bya bishashara uburyo inzuki zirema mu mitiba kugira ngo ubuki buboneke no gukamura kandi gukamura kenshi havamo
agatobe gake ariko ku gatobe kagira umumaro rero uyu munsi umukristo namugereranya nubwo bukivuva mu bishashara rero abakristo bariho na turiho turahari n'uyu munsi kandi jambo tuvuga riraza kugira bo rikuraho bari bari libajyana handi gisubizo naguha abakristo bariho kandi gipimo ntitwakibona kandi tugomba guhora kwezwa buri munsi buri munsi turagushimiye cyane ku bw'utumere witabiriye muri Kwizera Yesu TV turagushimiye urakoze cyane namwe ndabashimiye kirimo bajyamahe yego mbashimiye ko mwadutumiye kandi ntibirangirira tuzongere duhure dusubukure tuganire kugira ngo twagure kandi twamaze inkuru nziza twibukiranye muri urugendo ko nta muhangurimo wakiriye gutubutumire bwa hano mu Kwizera muri Kwizera Yesu TV butumire maze kubona mu byukuri cyane ko nabonye ko intego arimwe kandi dusangiye ubutumwa recommendation twahawe mugende mu mahanga yose mwamamaze ubutumwa bwiza ndetse maze kubyumva narishimye cyane numvise ko kuntekereza hari benshi muri mujyi wa Kigali bakoze imana b'ibitangaza birangirire ariko biti birangirire kuko igitangaza ni Kristo kandi wamamaye ku isi yose ariko nge narishimye mbashimire mvurirwa nisubira muzongere mudutumire yakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu aranasoza nanone azamuri sengesho kuri aba bantu bari mu bisata by'iyobokamana bayoboka amatorero n'amadini ndetse insengero wasanga ziruzuye ugasanga abantu hose aho bari baragenda buri wese yiyemera ngo ni umukirisitu yiyemera ngo nuko bitandukanya turagira ngo uzamuri sengesho usengera abantu batari bahinduka bakibaswe na za kamere zabo ubona n'ubundi ubukristo bwaho ari ntabwo ntabwo ari buri munsi ya zero turagira ngo uza muri sengesho kugira ngo nabaho bari biyitirira ko ari abakirisitu nyamara nabo ngabo bashumbye badafite ibihuru bya bw'ikirisitu nabo byibuze bongere bahindukire waza muri sengesho ku bwabo mana data wa twese mu izina rya Yesu umwami n'umukiza ntabwo twikubise mu gatuza ngo turi ntungane duciye bugufi imbere yawe kugira ngo twezwe nawe kandi tuzamuye mu biganza abanyantege nke tuzamuye mu biganza abatazi yo bava niyo bajya kugira ngo ubereke niwe rumuri kandi we rufatiro uyu munsi turi hano cyane cyane impamvu no kwamamaza inkuru yawe nziza turagusabye kugira ngo iri jambo rigere ku bantu benshi kandi mwuka wera risobanure kurusha uko tubivuze nigera mu mitima risenye kandi ryubake nyubako nzima kugira ngo mwami ubwo uzagaruka ijwi ryawe tuzaryumve dusengeye abishushanya kugira ngo mwami bakure muri urwo buhumyi kuko ari impumyi ziranda zine mumye turasabye kugira ngo ijwi ryawe ryiza ribashe kumvikana mu mitima y'abashumba ribashe kumvikana mu mitima y'abiyita abashumba ribashe kumvikana mu mitima y'abiyita abana bawe kandi barayobye ubamurikire kugira ngo mwami iri jambo ryawe rigire ubutware n'ububasha mu izina rya umucunguzi wacu amen. Harakoze cyane nange mbashimire ku Kwizera Yesu TV mwagize neza kubana natwe ibihe byiza na kagutwagenda tubazanira benshi bagenda bagira byinshi bagenda batugezaho kugira ngo tuve mu bwiza tujya mu bundi mukomeze mugubwe neza cyane kuri mwese aho muherereye mu migabane itandukanye igize igisi yacu turimo kugeza kuri uyu munsi ibihe byiza Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi